nanjye ndabashimira cyane mwana wanjye, mwarakoze rwose kuno uburyo mwitwaye n'iki gikorwa buragikorwa n'abantu b'abagabo uri kumva ufata icyemezo ukavuga ngiye gushinga urugo. Kiriya cyemezo wafashe ni cyiza cyane. Umukobwa wanjye nawe ndizera ko nta kibazo, kuko ninjye namwirereye ndamuzi kuva hasi kugera hejuru rwose nta kibazo cye. Ntago azakuvomera ibiro hano ugira ikibazo. Data bukwe rero n'amabukwe mukimpa akanya ko kugira ngo mbashimire. Yego nabaye intwari kandi murabizi ndabakunda, mwakingiye neza. Ni umukobwa mwiza, natwe turabakunda nuko nta kintu mushinja kirenze n'utuntu twaho ngaho. Rega muri abana banjye buriya mba ngomba kubakora ibintu byiza, kuko nimwe nduhira. Kandi ikibazo cyose muzagira muzambwire nta kibazo. Ega natwe tuba dukora iyo bwabaga, urumva iyo wubatse urugo hari byinshi bihinduka. Hari imyitwarire, kuba utakivugisha ba bandi mwarekanye kera. Yego hari icyo nshinja shonje ntabwo ntacyo umugabo mwiza. Ahubwo papa ari reka tubanze tubazimanire turebe ikintu tuba oya ibyo kutuzimana si ngombwa, twari tuvuye mu rugo turi